Tumirero kuba turi kumwe n'umukuru w'igihugu nyakubaha Perezida wa Repubulika turakwakiriye cyane. Ya mwazuza n'abadukurikiye. Eh. Ndabanza mbashimire mwembe kuba mwamboneye umwanya tugire iki kiganiro kandi kigere ku Banyarwanda. Yego. Kandi Abanyarwanda bose n'abatuye Rwanda ndabifuriza amahoro n'imigisha n'iterambere nk'uko bisanzwe. Ndizera ko inzira turimo igenda ibateza imbere, iba ubuzima bwiza busesuye kurushaho. Yego, murakoze. Ya nibwo bwa mbere harashize imyaka nka 15 ndatekereza mukorera ikiganiro muri studio za zi radio yabikorera meruka kera kuri contact. Hanyuma ejo bundi umuyobozi wacu kuri Radio TV Tenation Nyagahene yatubwiye ko igitekerezo cyo kuvuka kwa radio z'abikorera ari mwe mwagitanze ngo mwari mu nama. Ibyo bikerekana ukuntu mushyigikira itangazamakuru muri rusange, ariko n'iryo abikorera mukarizirikana. Turabibashimiye cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika. Ni byiza kandi ni byiza ko habonetse abafata uwo murongo bagateza imbere itangazamakuru n'ibindi bikorwa birishingiraho mu buryo bwihariye bw'abikorera. N'ubundi niko bikwiye, niko tubibona n'ahandi. Ntabwo itangazamakuru ryaba irya leta cyangwa undi mwihariko w'abandi gusa ngo abo abikorera basigara inyuma. Murakoze cyane. Mbere yuko tujya mu kiganiro nyirizina, ndagira ngo babaze gatoya niba mwabashije kureba iriya match ya Man City na Arsenal. Yego, nabikurikiye. Kenshi iyo mfite umwanya ndabikurikira. Ejo rero nari mfite umwanya nabikurikiye. Habuze gato ngo mutsinde. Nibyo twifuzaga. Jesus yabicishije ku ruhande. Umupira ni kugenda. Ntabwo iteka biba amahirwe ko umuntu abishaka. Yego. Ubwo reka turebe iyindi mikino iri imbere uko izagenda. Osadi, ndumva tudatinze twahera by'umwihariko ku ngingo ijyanye no kwibuka inshuro ya 30. No kwibuka ku nshuro ya 30 Jenoside yakorewe Abatutsi. Imyaka 30 ni myinshi, kandi mu Rwanda umwaka ku wundi turibuka. Amahanga yari yaranze kubigira ibyayo, ariko nko guhera 2014 UN hari icyo bemeje inyito Jenoside yakorewe Abatutsi. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika, uku kwibuka kuba buri mwaka mubona gusiga amasomo ki ku bijyanye no kuba isi yaha agaciro never again? Kwibuka ni ibintu bijyanye n'amateka. Igihugu cyacu cyagize amateka mabi kuva kera. Nta nubwo ari imyaka 30 gusa ishize, ariko ubu niyo tureba bihereyeho Jenoside yakorewe Abatutsi yabereye. Ariko iyo Jenoside buriya n'ubundi yatangiye kera, mbere y'imyaka 30 ishize. Mu by'ukuri maze natekereje vuba ahangaha, nsanga ugiye kureba hari buri myaka 30 urebye uhereye muri za 60 mbere yaho gato, nyuma yaho gato, ibyabaye byatumye ndetse bamwe muri twe mwebwe muri abana ntabwo mwari muriho icyo gihe, abantu baba impunzi, abandi bapfa, abandi gutatana, mbese kwa Banyarwanda byabaye icyo gihe muri za 60. Kuva muri 60 kugera muri 90 nureba neza n'imyaka 30 ubonahereye no muri 1964, kuko njya nsoma habaye jenoside ikomeye cyane cyane
muri za nyaruguru za nyamagabe igice gihe yego ubwo itandatu kane icyenda kane ya 33 ragwamo neza ragwamo neza aho ahera hose imyaka 33 benzaho cyangwa hasi gato ariko twafata 33 urabona ibyabaye nyuma ubu turi mu 2024 urumva n'indi myaka 33 uhereye muri 1994 ndetse aho ngaho 1994 icyo tuvuga turibuka ariko hari ibintu mu karere nabyo bisa nabiriye yurebye aba bantu bicwa muri Kongo burasirazuba impunzi dufite hano zirenga 100,000 by'abantu bahunze iwabo kubera ko bicwa kubera ko batotezwa kandi bagatotezwa bavuga ko aba bantu n'abatutsi ibyuko ari abatutsi cyangwa abanyarwanda bo muri Kongo b'abanyekongo ntabwo ibyo bivugwa bisa nkaho ndetse bikajyamo no gufatanya n'interahamwe interahamwe federal hariya muri Kongo y'Iburasirazuba n'aba bantu gupfa no kwirukanwa n'igihugu cyabo na leta yabo n'ibindi byo nyuma bije nyuma y'imyaka 33 nuko twahoze tubibara kandi urabona muri 1994 abahunze bamaze gukora genocide hano mu Rwanda niba bo ngabo nibo byahereyeho bafatanya na za leta zo muri Congo n'ubu ni nka genocide gabariho bakora muri aka karere kacu rero Rwanda Congo ntabwo nirwa mvuga iby'u Burundi simbizi neza ariko iyo ngengabitekerezo iyo mitekerereze ishingiye ku ivangura ry'amoko ry'abantu icyo bari cyo bakatotezwa nabo ayo mateka barayafite ariko ntabwo nzi uko bigenda bikurikirana simbyumva neza ndetse niyo mpamvu ubona muri Kongo y'Uburasirazuba hariyo FDLR hari leta muri Kongo bashyigikiye ejo bundi Burundi nabwo bugera gutya bwinjiramo urumva ni ibintu bihura n'uruziga ejo bundi muri Jeune Afrique mwabyise ko ari primitive politics kuyobora bene Kongo ku muti nacyo cyabaye umuhuza cyatumye FDLR inkwana n'u Burundi inkwana na leta ya Kongo nibyo mu kinyarwanda nagerageje kureba uko twabyita primitive period ni gihe abantu bari bagikiba mu ishyamba batambara batunzwe no gusoroma no guhiga ibintu mu kinyarwanda nk'iki kuba bigiye ari nuko ko amasomo ntabwo yinjira neza agomba kuba atinjira neza kuko ariko ntabwo kuri ibyo hari by'umwihariko by'aka karere by'u Rwanda by'abaturanyi n'ibindi ariko ushatse wabiganisha no hirya no mu bindi bihugu bitari n'ibya Afurika gusa biragenda bikajya no mu mahanga yandi biriya yironda koko racism usanga ahantu hose nabyo nabishyira aho ngaho nita ko hari intekerezo zitajyanye n'igihe z'abantu basa nkaho ubwenge bwabo butigeze bukura nk'uko abantu bagenda bakura watoranya ute urumva rero ntabwo primitivity ntabwo iri mu bantu bakiri inyuma gusa nk'abanyafurika cyangwa nk'u Rwanda navugaga cyangwa abagize ibyo bitekerezo n'abari hanze twita ngo bateye imbere iyo hari uhabonye racism ndetse politiki ikagendera kuri racism nabo ni nk'aho bakiri aho ngaho kandi ubundi
wakwibeshya ukibwira ko bo bateye imbere mu myumvire muri politiki mu gukora ibyo ari byo byose mu buzima bwabo rero rwose kubyita ko ari primitivite niko mbibona kuko ntaho bifite bishingiye umuntu yahera avuga ati kuko ibi nibyo nibyo bikwiye kuba abantu bakoreraho abantu ndetse nta naho ndabona bigirira abantu inyungu ikintu kitagira inyungu cyangiza gusa wahora ukizirikana kubera iki niho ikibazo kiri nyakubahwa Perezida wa Repubulika bishingiye by'umwihariko kuri ayo mateka y'u Rwanda bikanashingira kandi wenda twinjiye no muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 hari uburyo nyuma yayo buri muntu wese yibazaga avuga ngo abanyarwanda bazabana gute ariko haje kuza kubaho yuko abarokotse Jenoside hari impano batanze by'umwihariko impano y'imbabazi aha umuntu ashobora gutekereza akavuga ngo gutanga imbabazi byari ibintu byoroshye ese iki gitekerezo cyo kugira ngo by'umwihariko kize kugira ngo habeho gusaba abarokotse kuba bababarira ababakoreye Jenoside cyangwa se ababakoreye ubwicanyi bongere babane bongere babumwe cyaje gute ese cyari ikintu mbona ko kizashoboka byose bigomba kugira aho bishingira ibintu byose byaraho bishingira bigira imyumvire bigira gusesengura nibyo navugaga ubuzima bw'abantu muri politiki cyangwa mu buyobozi bwa politiki bijyanye na naho abantu cyangwa ibihugu bigana habamo gutekereza utekereje rero uhereye ku byabaye mu gihugu cyacu icya mbere ushaka kubishyira kubigorora abanza gutekereza ati yagenda gute umuntu yakora iki kugira ngo ibintu bihinduke abantu bave muri inzira bagane mu yindi bakwiriye kuba barimo nta muntu numva watekereza avuga ko ibyabaye n'ibyarabaye ntacyo bitwaye dukomerezaho sinzi ko hari ubabi kuko ugiye kureba usubije amaso inyuma ukareba neza ari n'abakoreye Abatutsi Jenoside ari n'aba noneho abayikorewe ibyo birumvikana batakaje ubuzima ariko uwayikoze ntabwo nzi icyo yavanyemo n'ubumubajije n'abari babirimo n'abari babiyoboye abakiriho ukababaza uti havuyemo iki ariko nta kintu na kimwe bashobora kukwereka ko cy'inyungu bavanyemo igisubizo rero kindi ikibazo kindi ni ukuvuga uti rese byakorewe iki cyangwa byakongera gusubirwamo kubera iki ushaka iki ibyo rero ndavuga aho bishingira nkakomeza ku kibazo wabajije muri politiki yo kurwanya ikibi nk'icyo cyo twarakirwanyije kigira uruhande nubwo cyahitanye abantu batabarwa ariko noneho cyagisigaye ni ukuvuga ngo tugire dute kugira ngo twubake ubuzima kubakoraga ibyo ngibyo abicaga abantu ntacyo wabasaba iki iyo icyo bakwiriye ni ukubibazwa bakabisabira imbabazi cyangwa se bakabihanirwa uko byaba biteganijwe n'amategeko cyangwa n'imyumvire y'igihe icyo ari cyo cyose igisigaye rero ni ukuvuga ngo hari abatotejwe hari abishwe n'abasigaye babo aba tubagire dute hari ibintu nka bibiri byangombwa icya mbere ni ukubafasha mu buzima kongera kwiyubaka kongera kubaho kongera kumva ko ntawe uzabatoteza igihe icyo ari cyo cyose mu buzima bwabo icya kabiri
ngo ngabangaba nubwo bafite uyu muzigo bikoreye uko batakaje byose bagatakaza ubuzima bagatakaza babo bagatakaza ikintu cyose hari ikintu basaba ariko hari n'icyo wabasaba ikintu basaba kandi bagomba guhabwa n'ubutabera kuvuga ngo ariko abatugiriye batya bigenda bite ugomba kugisubiza icya kabiri noneho icyo navugaga bifatanije no kuri icyo cya kabiri ni ukuvuga ngo ikindi wabasaba ni ukuvuga ngo rero mu by'ukuri turabasaba uruhare rwanyu mu kongera kubaka ubuzima bw'abakiriho mwebwe mukiriho n'abandi bakiriho ndetse nta kuntu byagerwaho bitazanyemo n'abari abandi bamwe muri bo cyangwa babo bagize uruhare mu kubuza ubuzima b'abandi ni ku gihugu cyubakwe niko cyongera kigasubirana n'ababigizemo uruhare abiciwe abishwe bose bagomba kugaruka hamwe ni ku gihugu cyabo kandi birashoboka ubu turabibona ko bimaze yeah. kugenda bishoboka mm. ntabwo ibibazo byose birakemuka bitwara imyaka myinshi bitwara ya yindi 30 navugaga irenze inshuro nyinshi ariko rero buri wese afite icyo asabwa wabigezemo uruhare kumubwira ngo kuri wowe nawe turabigusabye nk'umuntu n'abafite imitekerereze imeze ityo ntibyasubirwa ntibishoboka ntabwo byakwemerwa ndetse n'unabigerageza bizakugiraho ingaruka ikomeye ni ukuvuga rero ngo ntuvaho gusa ko tugusaba ko utazasubira ahubwo ugane mu nzira ya mbere usaba imbabazi icya kabiri uganisha muri politiki yubaka ubumwe bw'abanyarwanda bagasubira hamwe n'icyo ngicyo kuri bariya rero biciwe navugaga ku cya mbere ni ukuvuga ngo akababaro kanyu ni ak'igihugu cyose ntawe utakumva gusa kugira ngo twubake ubuzima bundi butandukanye n'ubwatumye ibi byose biba ni ukubigiramo uruhare namwe uruhare rurenze ubutabera bugomba kubaho ku buryo burimo kwihanganira mwebwe ibyabaye ndetse mukagira ituze mushobora no kwemerera n'abandi bakiriho nubwo hari abari ku ruhande rwabiciye kugira ngo bagaruke mu nzira izatuma n'abana bacu n'abuzukuru bacu nabo babaho hadakomeje kuba ibi byabaye mu mateka yacu ntabwo ari ibintu byoroshye rero ariko birashoboka birashoboka bishoboka kubera ko hagomba kubaho kutajenjeka iyo ugiye uraho uvuga gusa ariko biranagoye bifite abo bigora bifite ingaruka ugomba kuba witeguye kugeza ku bantu izo ngaruka igihe badakurikije umurongo wa wundi tuvuga wubakwa ahangaha nyakubahwa bihita binajyaniraho yuko nyuma y'imyaka 30 hakigaragara ingengabitekerezo ya jenoside ikiri by'umwihariko ubu isa nkaho yaninjiye no mu bakiri batoya basa nkaho batanabonye jenoside yakorewe abatutsi ingengabitekerezo igakomeza kugaragara kandi hashize ya myaka 30 hari urugendo rwagezweho mu bumwe n'ubwiyunge ese ubutumwa by'umwihariko mwaha n'abakiri batoya ariko bakigaragaraho ingengabitekerezo ya jenoside nyamara mu by'ukuri batarigeze banayibona ahubwo ari uko wenda hari ibyo babwiwe n'abayikoze bakabaha amateka atariyo y'igihugu ubwo bwa bubuhe abanyarwanda bose abato abakuru hagomba kubaho gusubiza amaso inyuma tukamenya aho tuva tukamenya aho turi tukanamenya n'aho dushaka kujya
n'abana rero bari batariho icyo gihe bari bataravuka abantu benshi bavutse nyuma bagomba kugira icyo biga giturutse ku bari bariho icyo gihe cyangwa ibyo ariko ibyo byose ntabwo byakora bitashingiye ko ubundi ari umuto ari umukuru ashaka kuba iki ashaka kuba umunyarwanda urabanza ugashaka kwishyiramo icyo ushaka kuba cyangwa se ukuriye kuba uri cyo abanyarwanda rero icyiza nabonye kandi gikwiye gukomeza gushyigikirwa no gutezwa imbere ni ugukunda igihugu cyabo ni ugukunda icyo bari cyo kuba u Rwanda niba ukunda rero kuba abantu bakubaka u Rwanda tugize turi rwo ugomba kugira icyo rwifuriza cyangwa se inkunga yawe utanga kugira ngo urube u Rwanda rukubereye urubeye n'undi munyarwanda uwo ari we wese ikintu cya identity cyo kumenya aho uhera ntabwo identity ikwiriye kuba ikibazo ahubwo ikwiye kuba igisubizo hari ubwo identity nka bya bintu twavuze mbere bitera ikibazo ariko rya identity mvuga ntabwo ari itera ikibazo identity ya mbere itera ikibazo ni ukuvuga ngo ugende iki waba icyo ubaye icyo ari cyo cyose rero ugashaka ko utari nkawe agira icyo abyishyurira ntabwo ari byo ariko ugomba kumenya icyo uri cyo ahubwo kikuzuzanya n'ikindi ari cyo kubera ko ibyo tuvuga ni u Rwanda rwa benshi ntabwo tuvuga umuryango wa kanaka cyangwa wa kanaka wundi turavuga igihugu igihugu ni umuryango uhuriyemo abantu benshi ndetse n'abatari abanyarwanda ntabwo rero wagenda utoranya umuntu kubera icyo ari cyo cyangwa identity ye ariko identity ye ashingiraho kandi akwiriye kuba yibonamo ayizana hamwe n'izindi identities z'abandi yego bigahura bikubaka si icyo nasaba rero abanyarwanda kandi mbona kiri mu nzira bakwiriye gukomeza ndetse bagateza imbere ni ukuba abanyarwanda kumva ko ari bo hanyuma ariko bitababujije kubana n'abandi neza cyangwa kububaha nk'uko nabo bakwiriye kububaha ndabivuga ngira ngo nerekane n'ukuntu bikwiriye kuba bimeze hari abantu nk'abanyarwanda bamwe twagiye tubona nabo bakeya ugenda akajya hanze akabayo uko yagiyeyo uko ariko kose ibyo nabyo bifite uko biba bimeze bitandukanye yagera hakigira uwahariye ndetse yagaruka mu Rwanda akarwigiramo nk'uwahariye handi ahavuye byerekana ko atakiri umunyarwanda ubwo ni ukuvuga ngo wazanye indi mico wavanye ahandi urashaka kuyikoresha guhindura icyo wari uri cyo cyangwa icyo abandi bemera bari cyo ntabwo ari byo rero abanyarwanda babanze bemera icyo ari cyo kandi bakigire kizima kukigira kizima ni ukubana ni ukwemera ko mu mitandukanire yacu nk'abanyarwanda twabana neza nk'abanyarwanda gutyo kiraduhuza icyo ni cyo cya mbere hanyuma bitabujije umuntu gukomeza kuba icyo ashaka kuba cyo cyangwa icyo ari cyo ariko mu Rwanda ni nk'umuryango umwe w'abantu barimo umugabo n'umugore n'abana barindwi icumi baratandukanye mu mitekerereze batandukanye umwe n'abakobwa abandi n'abahungu bashobora no gutandukana mu madini ibi bihanze byabayeho byaje hanyuma ntazi ibyo aribyo
ariko iyo watashye utaha mu muryango yego uzana icyo uzanye ariko kijya mu muryango kikabahuza kandi muturutse hatandukanye muturutse mavuye mu Bushinwa ndavuye muri Amerika ndavuye mu Rusiya muri Europe ibyo uzanye mu mutwe wawe urabizanye ugeze iwanyu mu rugo muje mutandukanye bigenda bite ntabwo mu Rwanda ntumupfa umwe ngo ashake kuzana ibyahavuye mugeraho mukaba wa muryango mukaba wa munyarwanda niko bikwiriye kuba bimeze kandi ntabwo bikwiye kuba bigorana njya nibyo murakoze cyane nyakubahwa Perezida wa Repubulika kubijyanye no kwibuka ku nshuro ya 33 Jenoside yakorewe Abatutsi turaza kubasaba ku musozo w'ikiganiro ubutumwa muze guha abadukurikiye kubera ko harabura iminsi mike kugira ngo igihugu gitangire icyumweru cy'icyunamo ya minsi ijana turaza kubigarukaho bize kuba ubutumwa bw'impamba mwatwemerera tukajya kubebana no kwibohora muraduha urugendo rwanyu mukiri bato mu buhungiro kw'igitekerezo cyo kubohora u Rwanda cyaje ni inzozi mwakabije none igihugu bukimeze neza urwo rugendo mwarudusobanurira ni iki cyabashyizemo icyo kibatsi cyo kumva ko mugomba guharanira ko u Rwanda rubohorwa ni ibintu birebire ntabwo nabijyamo wenda byose ariko ndavuga bimwe njyewe umuryango wanjye wahunze ababyeyi banjye n'abo tuvindimwe bahunze mfite imyaka ine wenda irengaho mike amezi make guhungira muri Uganda hari ahantu henshi muri Uganda twagiye tuba nk'impunzi badushyira mu makampu y'impunzi niho nakuriye nari mfite umubyeyi wanjye datumbyara ngo yashaje mfite nk'imyaka 15 ariko kigendere 15-16 icyo nibuka ni uko muri iyo mikurire yose nk'umwana marakina abenshi abantu iyo bakiri bato nanjye ndimo ntabwo ubona cyane ibintu ngo ushake kubisesengura ariko ndibuka mbere y'uko nyine umusaza wanjye asaza mfite nk'imyaka 11 ngira ngo cyangwa 12 namubajije impamvu turi aho turi impamvu turi impunzi birumvikana kubera ko wabonaga nyine umuntu wese byamugeragaho ukaba uzi ko reba gukura uri umwana ugakura ufite imyaka 10 cyangwa yabirenzeho ubundi umwana yashonje asaba nyina cyangwa se cyangwa undi umubwira ko ashonje kurya bikaboneka ariko mu buryo bw'impunzi nabonaga abakuru banjye abari imbere bavutse mbere njye ndi umuherwe mu muryango wacu umuhererezi ndi bucura nkabona bankuriye bajya
fatu utora umurongo ba bategereje baza kuba iposha bari butahane ngo twese tubisangire. Yego. Byo bunubuzima ibyo umuntu yabibona gwe nkiri umwana nk'imyaka 12 baza niki mpamvu turi hano kandi najyaga numva abantu bakuru bari aho bavuga kera wenda ntaranavuka nyine cyangwa iki hari n'amafoto nabonaga bari bafite nduruhinja bampagatiye bamvana mu bitaro aho babaga babyariye abantu bikanyereka ishusho ivuga ko mu by'ukuri kandi byaravugwaga birazwi umuryango wanjye ntiwari umeze nabi ntiwari ukennye wari umeze neza ku rwego rw'abanyarwanda uko bari bari icyo gihe bameze neza umuryango ukiri mu gihugu so hagati y'ibyo n'ubuhunzi ngira ngo niho hajemo ibyo numvaga ibyo nabonaga ayo mafoto n'iki nkavuga ariko se kuki turaha so umubyeyi wanjye ambwira amateka mfite imyaka 19 yego bitega amatwi ubwo ariko nyine nk'umwana warangiza ukavuka ujya kwikinira umupira ukajya unashonje nta n'icyo bitwaye ariko uko yabinsobanuriye anyereka ko nta cyaha ari we ari umuryango wigeze nta cyaha bakoze kugira ngo tube dutyo ahubwo ari ayo mateka na politiki irimo n'icyo arabisobanura icyo gihe sinabyumvaga bihagije hanyuma ariko uko nagiye nkura rero iyo image iyo shusho iguma mu mutwe mbitekereza nagira nk'imyaka 20 iyo shusho yagumye mu mutwe y'ukuntu dushobora kuba igihugu cyari tukiri mu gihugu twari tumeze ubwo ni kw'abandi ubwo ni kuri iyi mvuga nabitekerezaga ariko n'abandi nabonaga twari kumwe aho ngaho nibwiraga ko nyine bigomba kuba ari uko bari bameze neza baba bari bafite ibintu bihagije cyangwa baba bari batari bifite ariko bari batekanye bari iwabo bari mu gihugu cyabo so aho rero niho hakomeje kuvamo uko gutekereza ko kuvuga ko mbese bisa n'ibikangura umuntu ndetse binamutera kubaza ko kwa kundi mu byita kuribwa kwibaza impamvu ari uko byaba kugera iwe byabaho kubera iki cyangwa wabikugira afite uburenganzira ki bwo kubigukora aho rero niho haguye havamo kugenda tujya mu bintu bitandukanye ndetse nabonye n'umwanya wo nakoraga nk'uko twagendaga nkura naje no mu Rwanda ndi mutoya tujya tubyumvana ngira ngo naje 77 bwa mbere 77 n'umunani n'icyenda itangira ubwo ni gatatu nkaza hari aho uyu mujyi wose ndawuzi buri yo rero hari ahantu bangeretse hariya Nyamirambo ndahazi hose na Nyamirambo ku Muhimaha Kiyovu ndayizi cyane buriya hanyuma nkageza n'uriya muhanda uzamuka ujya mu mujyi uvuye hariya bita ni sopetrade hariya hose hazamuka peyaje kuri rompuwa nayo nkagenda n'amaguru njyenyine ahandi hose ndahazi hanyuma najyaga mfata
mfatira taxi ku muhima njya nkaje Butare. Yes. Butare nari mfite mama nubona yagusura base bavindimwe. Sinzi ubwo base bavindimwe. Abari nka se wa mama na se ubona yagusura bavindimwe. Abari abavandimwe no ngo bari nka nyina. Mu Kinyarwanda babyita ngo nyina wawe ariko yes. Mu Cyongereza n'Igifaransa ni mu byoroha. Yego. Ubwo ni umwamikazi Rosalie Gicanda. Yego. Ese na se wa mama bavindimwe. Yeah. Yego njya kumusora rero kandi nari mfite na mushiki wanjye wa kabiri tuvukana. Ari hano nyirango abantu baramuzi. We niho yarezwe. Dicana niwe wamureze barabanye imyaka myinshi n'abantu nkajya kumusura nka hose rero ndahazi nayaga nkagenda natangiye kuhagenda muri icyo gihe n'uyu muhanda uva hano ujya za Gitarama Nyanza icyo gihe na Butare wari utarajyamo kaburimbo. Ikiraro cya kuri Ruriba cyari gikoze imodoka yageragaho bikavuga nk'amabati ndabyibuka. So zahera tuva hano nkagera Butare ivumbi mu mutwe wasa na kaburimbo. So rero ubwo najyaga mpagenda kenshi ndetse nkajya no muri Université ya Butare. Hari hariyo abantu nzi, hari umuntu nari nzi twari twariganye i Bugande, aho ndaza kureba niba akiriho. Ndashaka kumenya niba akiriho, ariko naramubonye mu minsi mu myaka nk'icumi ishize naramubonye. Yari ari hano njya kumusura mu Université aho yigaga. Nyine nkajya njyayo nari nzi, nabonaga ibintu byinshi, nigaga ibintu byinshi. Ibi nibyo byaguteraga ya nyota yo kumva? Byagumaga binyiyubakamo bitutumba. Hanyuma naba nasubiye mu Bugande nanone aho twabaga nkabiganira n'abo twakoranaga. Ariko icyo gihe ubwo mwazaga umuzee wanyu yari amaze gusaza. Yes, yari asamushaje. Azahindira mu 72. Kera. Mukabiganira n'abo mwabaga muri kumwe. Yego. Ababwira ibyo mbona, ubwo ariko bikagumya munashakisha uko byagenda gute kugira ngo dusubire iwacu, ariko ntubibone uko byagenda. Hanyuma tuza kugira amahirwe bamwe muri twe habaye ibintu by'impinduka muri Uganda bituma twisanga mu gisirikare cya Uganda, n'ibohora rya Uganda icyo gihe cyari igisirikare cy'igihugu cyangwa cya Museveni? Cya Museveni, kuko cyarwanaga n'iki gihugu cyari kiriho. Aho rero niho twabonye amahirwe yo kubijyamo, ndetse tubijyamo dutekereza ko amaherezo niba tugize amahirwe tukabirokoka. Ibyo twashoboye gukora aho ngaho, ibyo twashoboye kumenya mu mikorere bishobora no gukoreshwa no guhindura imibereho na politiki n'ubuzima bw'igihugu cyacu. Ahisa urabizi ko His Excellency yari muri babandi 27.
batangiye urugamba rwo kuhura Uganda bari barenze bari bari nka 40 n'abandi ariko 27 n'abari bafite imbunda n'abari bafite intwaro so nari muri abo bari bafite intwaro 27 ariko nubwo hari hari nka 40 n'abandi bari yari ku myaka ishobora kuba ari 24 ndibeshye Sabaz mi var ya mı var? Niye kusar? Mirongina ne narin mi? Twafata karuhuko gatoya mbere ya karuhuko ariko iyo nyota yego abo banda already byukuri byarabaye kuko icyo gihe twubaka ibyo twagezeho n'iki byagiyemo abandi bakiri batoya kandi bajyamo babishaka babyumva bafite icyo bashaka abo bose bagize uruhare muri munduko kwibohora harabo na twarutaga bandi bakiri n'abatoya kurusha nabo babonaga ari nk'abantu bari bategereje mbese hakorwa iki haba iki ukuntu babyitabiriye n'urugendo rwose uko rwagenze byerekana ko bagiye bumva ko bishoboka umutangira icyo gihe mwiyumvagamo umulideri umuyobozi uzayobora abandi kuza kubohora u Rwanda rwose icyo nta nubwo byazaga mu mutwe icyo gihe ibyo byazaga mu mutwe ni ukuvuga ngo ariko umuntu yakora iki ndetse ugasa naho ubitekereza nk'umuntu gusa ariko nanone bivuze ko iyo wakomeza kubitekereza cyane bigomba kuba bifite uko bikorwa ababikora ababiyobora wenda ukisanga nk'umwe muri bo bazabiyobora cyangwa bazabigiramo uruhare ariko ibyo kuvuga ko umuntu yaba agatekereza ko ari we uzaba umuyobozi cyangwa ikiyoya hanyuma ahisa tumubaza wenda bigufi ibibazo bigufi ibisubizo bigufi nyakubahwa perezida wa repubulika muri abo 40 harimo abanyarwanda bangahe bari bake bake bari ubanza ari ni Fred Rwigema icyo gihe yari na senior kuri ye yakuze yarankuriye muri ibyo ngibyo birumvikana sinzi ko harimo undi munyarwanda ahubwo abanyarwanda bandi baje bazamo nyuma in fact mu by'ukuri hajemo mujya mumenya bitwa ba Dodo baje kuza kuko igice twagiyemo niho hari ni wa icyo gihe muri ibyo aho babaga butaga za Kiboga aho byaganiye tuvuye za Kabamba kariho tugana nyuma yaho abitwaga harimo na yaje kuza hanyuma nawe ariko ndaza kwibuka izina rye yego ariko yari yaragiye mbere ahubwo muri za Tanzania n'icyo ariko wene kuza mu rugamba rwariho mu Bugande yaje kukomezamo hanyuma hanyuma urugamba rwo mu rwa kubohora Uganda murarutsinda hakurikira gutekereza kuza kubohora u Rwanda wenda aho ngaho hagati tuzahagarira ikindi gihe ariko urugamba ruratangiye mu 1990 ntabwo mwari ku masomo muri Leta Zunze Amerika aho muziye murarugoboka bufata indi sura nagira ngo mbabaze kuko byinshi mukunda kubiganiriza abandi banyamakuru ni iki cyabagoye kurusha ibindi muri urugamba rwo kubohora u Rwanda niba ari kimwe
Maybe ahangaho tuza kubari byo dutangiriraho. Tugarutse tuvuye muri pause. Eh nta kibazo. Murakoze cyane. Reka asari dufate akaruhuko gatoya ari nako kandi abadukurikiye mukomeze muduhe ibitekerezo byanyu ku mbuga nkoranyambaga tubibutsa ko ukiri kuri Radio 10 ndetse na Royal FM.